umugoroba mwiza ndetse n'ibihe byiza kuri mwese mukomeje kubana natwe mukomeze kugubwa neza aho muherereye hose kindi kandi mukomeze kunogerwa na gahunda z'amakuru y'ibiganiro tugenda tugutegurira umunsi ku munsi gatanu kuri gatanu abari mu karere k'ibiyaga bigari k'umugabane wa Afurika ndetse no hakurya y'uyu mugabane wa Afurika mwese mukomeze kugubwa neza ni ku itariki ya 10 ukwezi n'ukwa 9 umwaka wa 2020 hanyuma abagize ibyago mukomeze kwihangana ndetse n'abandi mufite gahunda zitandukanye abagize isabukuru y'amavuko n'ibindi birori bitandukanye mwese mukomeze kugubwa neza kandi munakomeze kugira ibihe bizi ikindi kandi urabizi ko kuyo gukomeza kwirinda ndetse no kurwanya icyorezo cya COVID-19 ni wo ukwiye gufata iya mbere mu kurinda ubuzima bwawe no kuba warwanya iki cyorezo wivuye inyuma ukurikiza amategeko ndetse n'amabwiriza kugira ngo rero utazagerwaho n'ibihano bifatirwa buri wese ubanze kumvira amategeko ndetse n'amabwiriza urabizi ko ibihano byamaze gukazwa ntawe twifuriza ko ashobora kuba yagerwaho n'ibi bihano mu gihe iki cyorezo gikomeje kugenda gihitana ubuzima bw'abandi bantu tujye kurebera hamwe amakuru arebana n'uwitwa Nyamvumba Robert akaba yavuze ko rero yahatiwe kwemera ko yatse ruswa hanyuma ubushinjacyaha bwo buti rero nafungwe imyaka igera kuri 6 kugira ngo rero urubanza ubushinjacyaha buregamo Robert Nyamvumba wahoze ari umukozi muri Ministeri y'ibikorwa remezo ushinzwe ibijyanye n'ingufu rukaba rwasubukuwe rero abwira urukiko rw'urwanya rugenje ko inyandiko yanditse yemera ko rero yatse ruswa yandikishijwe rero ku gahato n'abasirikari hanyuma mwiburanisha ry'ubushize ryari ryasubizwe ku mpamvu zuko atarafite abunganizi kigiye rero urukiko rwisumbe rwa Nyarugenge rukaba rero rwari rwamumenyesheje ko mu gihe kuri uyu wa kane yaba ate cyangwa se yaba atakemuka rero cyangwa se atake cyangwa se atakemuke imbogamizi yari yagaragaje rero ngaza kuburana atunganiwe ikindi kandi magingo ya iburanisha ryabaye mu buryo bw'ikoranabuhanga Nyamvumba yari yunganiwe n'abanyamategeko bagera kuri 3 harimo 2 rero bari mu rukiko n'undi umwe bari kuri umwe muri gereza akaba ari umwe mu bari bamwunganiye mu buryo bw'amategeko ubushinjacyaha bwahawe umwanya ngo ayo bugaragaze imiterere y'ikirego maze rero umushinjacyaha witwa Shimimana Michel asobanura ko Nyamvumba aregwa icyaha cyo gusaba indonke kugira ngo rero akorwe ikinyuranyije n'amategeko icyaha kikaba cyarakurikiranwe biturutse ku kirego cyatanzwe n'uwitwa Javier Elizadeli akaba rero ari ufite ubwene gihugu bwa Espagne ufite rero ndetse uwo mugabo akaba yarapiganiye isoko muri HCL akoresheje societe yitwa Servi Istanbul Electric Wire and Battery cyangwa se Patronics afatanyije n'indi yitwa rero Roger Trust Company hanyuma rero bagombaga gukora imirimo yo gushyira amatara ku mihanda ireshya na kilometero 955 akaba rero arizo kilometero zose iryo soko ryagombaga kumara igihe cy'imyaka 9 ingengo y'imari kuva 2019 kugera 2020 kugera rero 2027 ku gaciro ka miliyari 72 z'amafaranga iryo Rwanda iryo soko ryaje kugabanywa uburebure bw'ibirometero byagombaga rero kubakwaho ayo matara maze n'igiciro kiragabanuka kiba miliyari 48 z'amafaranga iryo Rwanda kugira ngo rero ujye wumva ubwo abagabo rero baba bakora ku ifaranga ndetse wumve n'agaciro k'ibyo baba baragiye kugenda abakora byinshi bigiye bitandukanye nk'uwaritsindiye rero uwo munya Espagne yaje gusabwa kujya mu mishyikirano yo gusinya amasezerano asaba ko igice kimwe yazishyura mu mayero ikindi rero akishyurwa mu manyarwanda bityo biza gutinda cyane kuko byari binyuranyije n'amategeko ku itariki ya 23 Mutarama 2020 ubushinjacyaha buvuga ko rero Nyamvumba yahamagaye Elizarde watsindiye isoko amusaba kuza mu Rwanda bakavugana kuri dosiye y'isoko yatsindiye maze ku itariki ya 23 Mutarama undi agera mu mujyi wa Kigali Nyamvumba ngo yamusanze muri hoteli aho rero yaracumbitse ababwira ko yashakaga ko baganira kuri dosiye ye yari muri Mendico Finish rero kuko ariyo yigaga uburyo bwo kuzamwishyura amusaba ko yamuha komisiyo y'10%. Uyu witwa Elizarde wo mu Espagne ngo yamubwiye ko rero ibyo bintu atabikora ndetse ko atunguwe no kuba u Rwanda nk'igihugu gifite umuyobozi nka Paul Kagame cyasaba ruswa ingana gutyo nyuma rero Elizarde yahise yandikira umunyamabanga mukuru wa RIB atanga ikirego agaragaza ko yasabwe ruswa na Nyamvumba Robert ubushinjacyaha cyavuga ko mwibazwa Nyamvumba yemeye ko yasabye Elizarde birebana na ruswa y'10% by'agaciro k'isoko ngo amusobanurire ko rero ariyo yagombaga kuzaba cyangwa se kuzaha uwitwa ryo mugabo Jean Damascene ufite uruganda rwa Master Steel wagombaga kuzakurikirana iyo dosiye ngo yihuta hanyuma ikindi kandi
Rwamuganza Karebo wahoze ari umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi wari ufite dosiye ya Elizalde we nawe rero n'uwitwa niyo mugabo ni bamwe rero mu batumijwe muri RIB kugira ngo batange amakuru baba bafite kuri iki kirego Nyamvumba ngo yabwiye Rwamuganza ko 10% yasabye rero ari ayo kwihutisha isoko kuko ryari mu mihigo yacu avuga ko minisitiri ndetse na minisiteri y'ibikorwa remezo igomba kwihutishwa ndetse nibirebana n'iryo soko Nyamvumba rero ngo yatangiye yiregura avuga ko icyaha ashinjwa atakemera kuko icyo yakoze ari ubuhuza hagati rero niyo mugabo na Elizalde wari waratsindiye iryo soko yavuze ko nk'umuntu warushinzwe ingufu muri minifra akaba rero numwe bagize inama y'ubutegetsi ya rege inshingano ze rero ntaho zihura n'itangwa ry'amasoko muri EGCL yagaragaje kandi ko asanga urwandiko rwanditswe na Elizalde aregwa rero muri iri buruswa n'urwamwe cyangwa se n'urwamwitiriwe ku mpamvu rero zigera kuri 3 yagaragaje agize ati rero impamvu ya mbere nuko isoko yari hawe muri Gicurasi 2019 rigashyirwaho rero umukono ku 19 Kamena muri uwo mwaka ikindi kandi cyakabira avuga ko ayo matariki Nyamvumba avuga ko mu kirego cya Elizalde abusanye nkuko kuko we yanditse ko isoko ryashyizweho umukono muri Gicurasi mu gihe ari muri ikamena ingingo ya kabiri kandi ngo nuko itariki ya 23 Mutarama Elizalde yagiye mu nama yo kuganira kuri ayo masezerano akibaza impamvu yaje muri iyo nama kandi isoko ryaratanzwe ndetse ngo ntanagaragaze icyo iyo nama yari igamije ingingo ya gatatu avuga ko rero ibyo byose bamurega nta uriye nabyo avuga ku rwandiko rw'ikirego rwa Elizalde rwanditse ku itariki ya 31 werurwe 2022 mu gihe we yatangiye gukurikiranwa muri Gashyantare uyu umwaka yavuze kandi ko inyandiko yakoze yemera ko yasabye ruswa yahatiye rero kuyikora na Lieutenant Colonel Migabo wamusabye kumubwira umuyobozi wo muri Minecofide watse Elizalde ruswa atabikora agafungwa ngaho rero niho yamubwiye ko atabizi ariko ndi ararenga amwandikisha iyo nyandiko ku ngufu ubijyanye n'imikoranire rero yena niyo mugabo Nyamvumba yavuze ko yahumu cyangwa se ngo yavuze ko yamuhuje na Elizalde wo muri Espagne kugira ngo basaganire imikoranire nk'umuntu ukora ibyuma Elizalde rero akeneye abahuriza kuri conference call nyuma uyu munye Espagne aza kuza mu Rwanda bahurira muri hoteli iri ku Kimihurura mu gihe cyo kubahuza mbona nkubone niyo mugabo ngo yarabuze kuko yari yagiye muri Afrika y'Epfo kuzuza rero ndetse no kuvuza mukuru we wari wagize impanuka icyo gihe rero ngo Elizalde yakomeje gushaka niyo mugabo bituma Nyamvumba akomeza kuhaba cyangwa se ngakomeza kubabera umuhuza kugeza ubwo bahuye bakaganira mubwira ko kugira ngo rero bizamworohere ari uko isoko yatsindiye yazamuha 10% yari kwifashisha mu kwagura ibikorwa by'uruganda rwe kugira ngo bazabonane n'ibikoresho byo kwifashisha mu isoko yari yatsinde Nyamvumba bavuga ko byari mu rwego rwo kongera ingufu uruganda rwaniye mugabo ku buryo ibikoresho bitari rero gutumizwa hanze yakomeje avuga ko inshingano ze atari kuzikoresha rero yihutisha cyangwa se ngo adindize isoko kuko nta hantu hanini ndetse nta hantu hanini ahuriye naryo yagize ati rero ubushinjacyaha bukaba bwararagenekereje kuko inshingano zanjye ntaho zihuriye n'isoko ryatanzwe ikindi kandi ngo nta muntu ufite ubasha mu batanze isoko umushinja ko yamwokeje igitutu mu itango ry'isoko ndetse ngo kwa 17 Gashyantare uyu mwaka minisitiri muri Minecofine yahaye uwa minifra ibaruwa igaragaza ko isoko ryatanzwe ibintu avuga ko bishimangira ko nta bushake yari abifiteho habe na gato yasabye urukiko kumurekura ntiruhe rero ikirego agaciro ahubwo akava muri gereza amazemo amezi agera kuri 6 akajya kwita ku muryango ubushinjacyaha bwavuze ko rero nta kigaragaza ko Nyamvumba yashyizweho agahato kugira ngo yandike ibaruwa yemera ko yatseruzwa 10% ndetse ko nta n'ikimenyetso na kimwe gishimangira ko ibyo avuga rero kuri Colonel Migabo byaba ari ukuri ikindi kandi ngo mu rukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge abura na kwifunga n'ifunguro ry'agateganyo avuze ko yandikishijwe ibaruwa n'uwitwa Biri rwa Gasana ahubwo bavuga ko anyuranya imvugo akagaragaza abantu babiri bagiye batandukanye umushinjacyaha avuze ko rero umushinjacyaha Sori yavuze ko ari we wa cyangwa se wamwibarije dosiye imaze kugera mu bushinjacyaha kandi ko yamwemereye ibikubiye mu ibaruwa yemereye ko yatse ruswa ubushinjacyaha kandi bwasabye ko yahabwa igifungo cy'imyaka 6 agacibwa n'azabu ya miliyoni cyangwa se miliyari 21 na miliyoni 600 bitewe rero n'uburemere bw'icyaha cya ruswa akurikiranwaho kidindiza iterambere gishobora no gutuma abashoramari bagenda buriguru ntege rero mu gushora imari y'abantu mu gihugu cy'u Rwanda urukiko kandi rwanzuye ko umwanzuro warwo uzatangazwa ku itariki ya 29 Nzeri ku isaha ya 8 z'amanywa urumva rero byinshi bitandukanye kubirebana n'uyu muvandimwe witwa Nyamvumba Ruperi akaba rero wari umukozi muri Minisiteri y'ibikorwa remezo ushinzwe ibijyanye n'ingufu akurikiranyweho icyaha
cya ruswa cyane cyane kubirebana rero na byinshi bigiye bitandukanye. Wumvise byinshi nagiye rero ugezaho kuva aho iri soko ryatangiye kugenda rivugwa ndetse kugeza ubwo isoko ritanzwe, ariko nanone akagenda avuga byinshi bigiye bitandukanye kubirebana n'iri soko ndetse wumvise na byinshi bitandukanye mu byo uyu muvandimwe rero ashingiraho avuga ko rero akwiye kuba yarekurwa. Ese rero uko wumvise uru rubanza ndetse no kumvise byagenze uyu munsi, urumva rero uyu musore cyangwa se uyu mugabo usore mumbabarire arengana cyangwa se hari byinshi bikomeje kuba ndetse binakwiye kuba byasuzumwa kugira ngo rero arenganurwe cyangwa se nanone abashe kuba yafungwa nk'uko ubushinjacyaha bumusabira. Igihano umunsi mwiza kuri mwese, bye byiza.